Nabibaho umugore nkenera kujya kumuzana, uranyumva neza nawe wasafura, nawe ubyumve neza. Ni nkenera kujya kuzana umugore wanjye, ndareba abantu batatu, bane, batanu, ariko hatarimo Mafene na Ndimbura, bara nibo bansengeye n'urugo. Bose baravuga ibiki? Guteka ndabimenyereye, urumva, kwahira ndabimenyereye. Abagore bararenganye, nubwo tubirya nabo barakubiswe. Aha ndamuzana aho ari koko, ndamuzana ibintu ntazabishobora rwose. Umugore aranyanga nzabyikorera, ariko nanjye nubwo nihanye ngo ndi umusinzi, nkagenda nzinywa bupfurapfuriko, reka ngende. N'ubundi ntabwo yagombaga kubyihanganira n'ubundi, ariko kwitekera ndabimenyereye, ndabimenye. Ese babwira ba Mafene n'abandimbura tujye kumutarura, tujye kumutarura. Kwa Gakebe mwiriwe. Mwiriwe. Komera komera. Ya, turakomeye kabisa. Ndagusaba gutera ajya nikucya. Oya, tuzi uko bishaka. Bagenza gutya. Uko? Gutya. Hanyuma ahubwo mwebwe muragenzwa n'iki? Jewe rero gusura Gakeberanya. Maze iminsi mbona udafite amahoro rwose muri wowe. Shabu se shabu, urinda wavuga ngo nta mahoro mfite nagirane. Ariko iki ntabwo mbyumva. Byumva iki kuri kubona nsigaye nditekera ko. Reka nzubura Gakeberanya tuze twumvikane. Sunzi. Oya, ndakuzi uri Mafene. Mafene rwose. Ndakuzi. Sunzi. Ndakuzi. Ariko burya igi ryahanye iki? Igi urashaka ryahanye inkoko. Urashaka kuvuga igi ry'inkoko, iry'inyoni? Ry'inkoko. Ryahanye inkoko. Ryahanye. Kandi burya rero ubwo urashaka kumbwira iki? Njye uriya mugore wawe yaragiye byarambabaje kandi. Yaragiye. Njye numva ko yanagenda. Yaragenda. Urabona njye ntabwo ku nzoga buri hava ku nzoga neza neza. Reka nkubaze, guteka, gukoropa, ndabyishoboye, ndabyishoboye. Kwahira, utazambwa umva Mafene, niba ari byo bikuzanye usubira iwawe, urukumva ibyo yaryaga nijoro uko birya, ubu uri kubona inda harimo iki? Ibyo yaryaga byose birimo hano. Niba kubyibuha ukararana nande wenyine. Ibyo kurara nabyo, ibyo kurara nabyo uri kubimbwira. Kankubaze. Nararana na Ndimbura nanywa nkarana na Mafene. Ibyo byo uri kubimbwira. Cyangwa niba ari byo nabyo bikuzanye mu minsi mike ndaza kukuraza. Wanandaza. Simpfa kuryama se nkumva ubushuhe buraje nkiryamira nkisinzirira. Rero kanza nkubwire. Hambeho. Kanza nkubwire, umva se nkubwire. Umbwira ndakumva. Buriya ziriya nzoga wakomeje kunywa ukabeshya Ndimbura wegeye gusa narihanye ngumva ngo twenda kugura inka. Oya namubwira yuko no. Ariko urangiye kanza nkubwire. Byaranshimisha nguvuga biriya. Na Ndimbura yajambye ati "Ro Mafene kwaruza yihanye rwose atahubwo inka bagiye kugura inkoko borore ubwatsi batere." Bibeho neza. Ako se buriya wabonaga niba Mafe ntaguciye mu jambo, urabonaga koko njyewe Gacabiranye nihana inzoga bikarangira buri. Wagakwiye kubireka ukabirangiza. Niko nawe buriya ibyo Dorotiya ako yagiraga hano nkabona ari kuza ari guhanagura iminwa, yabaga yanyweye iki? Oya ndimu ntabwo ari inzoga. Yego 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 umuyobozi Ndimbura. Neza Gacabiranya ko usigaye noneho ukubura byagenze bite? Ariko ntabwo batambuka. Ariko se wagira ngo namwe nose ibiro bine by'umuceri mpashe ubu muri wagira ngo ninda ndende iri kubabura. Usigaye witekera. None ntitekera ibiro bine. Shika dore none se shaka bogi. Cyo shika aho ngaho da. Umugore wawe ari hehe? Umugore yaragiye. Yaragiye. Yaragiye ngo ndi umusinzi ngo nari kutazongera gusinda. Umugore yagiye. Nageze kuri kabari wa mugabo nimvuye gututirira ibishimbo ati se none uranywa igikoma ntashwi data. Ati se none uranywa icyayi ntashwi data. Uranyumva neza Ndimbura? Ati nkuri baguha agacupa mba nagatamiye. Umaze kugatamira ngeze mu rugo, burya umuntu wamenyeye isinda aba yaramenyeye isinda, niyo wawufatiye inkuru ubu ikayirengereza hano umusinzi ahita aboneka. Ngeze mu rugo. Ubwo nanjye ntazindi nyine ni mawashi nakoresheje. Waramukubise? Naramukubise nyine. Ubwo cyo kuzuba ari iwabo ni amahoro. None se ubu Ndimbura. Ndakumva. Gacabiranya waze mubwira. Buriya Gacabiranya iyo areka kunywa inzoga. Dogita yari kumukunda. Ariko se bari muzinywa. Bigahura iwanyu. Gacabira. Bako byabashusha. Gacabira. Ubu urabona uzajya wifurira witekere, ubwo urabona bizarangizwa n'iki? Ubu siko naguraga ibiro bine by'umuceri nkabisangira n'umugore n'abana. Si yagiye iwawe akajyana n'abana, ubu ndi kurya nkuzuza. Ubu ko wambwiraga ngo ugiye kugura inka, ubu uzahora cyaziguze ntizagiye. Ahubwo nimumfashe wenda tuzajya kumuzana. Ntabwo mbe ndayiri. Uravuga inka? Harimo ufite inkoko. Narazigurishije ubu nazijyanye ku isoko. Arazinywa. Kuri kuvuga ngo tuzajye kumuzana. Nibyo ndi kubyumva. Tuzajya kumuzana tunyuze hehe? Kubonaho tuzanyura mu ijuru si? Tuzanyura mu nzira. Tuzanyura mu nzira. Iwabo se urahayobewe weho? Ariko ndimbure wo kugira ukwirengagiza ibyuzi. Ubwo se umugore wa buri kanya wo guhora yahukanye dusubira kuzana. Niwe wambese. Umugore wambwenga amazimbu. Kadonki. Gacabira, teka amagambo. Ntabwo hari ikibazanye. Teka amagambo menshi. Burya ko ari ukubana kandi umugabo ugirwa inama. Ni emera ureke izo nzoka. Uyu wese imbabazi mbabara Gacabira. Ariko abo bana bose gukemura ibibazo bya Gacabiranya kwa mbere, kwa gatatu Gacabiranya, kwa kane Gacabiranya, kwa gatatu Gacabiranya. Ariko arinzi ko wenda abo mu bana bose abo bahambiriraho. Ngewe reka nkubwire umenye ko nta muyobozi ugomba nguhaye iminsi mike itandatu yo kugira gute se kuba wisubiyeho ibyo guhenge kudukonuka bivamo ugambaga uramugora akagaruka. Ahubwo mbere niba ushaka kurya wicara urye, naho iby'amakuru ntabwo bikureba. Ngewe iwanjye hari ibiryo urabizi n'ubushize nabahaye no ku bigori. Nimugende ninkenera kujya kumuzana nzabashaka. Ikibazo cyo ariko njye ntibuzagarure. Nanjye narinje nzi ko ayo makuru ahari. Urakugora se bukujyana iwanjye kwa Gacabiranya. Nzakwishakira. Nibungarura tuzabonana. Ko ngewe narinje nzi mbizi neza ko umugore wamwirukanye. Kandi mwaye mutangiye gutera imbere ubuze none wongeye reba ukuntu wongeye. Nimugende nje nzabashaka tujye ku Reka ngewe nkomeze. Ise uriya mugore wanjye akunda urwagwa ni ijerekani, uzagenda uyikorere cyangwa amafene nawe nyiyikorere. Nzabura umugore ntazamuzana. Gacabira. Ndikumva. Ibyo ni ibyanyu ariko icyo nababwira cyo ariko umuyobozi ariko hariho yarengereye yaragura gushukaga bucya. Uburyo yashukagamo. Ngo uzagenda gukina gutya ngo ureke ko kayoba. Usakanwa ariko rero ugerageze ugire ute. Ese ko ne nabigenje se sha? Hejuru y'ubusinzi bwanjye iyo nicecekera se umugore yari kumenya ko nanasomye. Ariko buriya iyo umugabo avuga ngo sheri ntawishima. Genda sha winkora mu. Katobwe. Rwose kandi ni ukwinginga ndagusabye ngo wongere umugabo nk'abagabo ugira umugore. Nzabatumaho. Shaka uburyo. Oya nzabatumaho. Shaka uburyo uraja kuzana Dorothy. Dorothy yagukundaga ni impamo y'Imana. Cyakoze namukundagamo. Reba mwamaze kugura inka niyo he. Reka mbe ngiye. Kankarabye ibirenge. Reka mbe ngiye Gacabira. Dutangire ibi. Dutangire ibyo ni ndiri kuba uhaze se inda yafatanye n'umugongo ubwo wariye. Nje ntabwo nyirenze ibiro 5 by'umuceri watetse bine. Wa bine? Bine by'ibiki? By'umuceri. Ushinzwe kureba si ibyo ntetse? Wavuze ko watetse byo ko nje njyaga. Ariko ntabwo nta nubwo mwari muje no kunsura n'ibyari bibazanye. Genda. Reka mbe nigeneza. Genda aho nandimbura murabatesha mutwe mwebwe. Mutazanyivangira no mu byanje, muraho munyivangire mu byanje n'umugore. Urugo rwanje ndabiyamya tasiyo. Mugende utoka. Nabyo binsenyeye. Genda ninda ndindi ariko uraye ariko urumva. Bibonye nihaye ibiro bine by'agaceri. Yari ko birasanga bihi. Birasanga byinshi. Sinabiba. Umugore nkenera kujya kumuzana. Uranyumva neza nawe wasafura nawe ubyumve neza. Ni nkenera kujya kuzana umugore wanjye. Ndareba abantu 3, 4, 5 ariko atarimo amafene na ndimbura. Barani bo batsengeye n'urugo. Ariko barase baravuga ibiki? Guteka ndabimenyereye. Urumva? Kwahira ndabimenyereye. Abagore bararenganye. Nubwo tubirya nabo barakubiswe. Ndamuzana hari koko. Ndamuzana ibintu ntazabishobora rwose. Ushobora kuzasha wese umutwe n'umusatsi, igihimba, imbavu zigasa. Contact.